turabasuje mwese inshuti zacu aho muteraniye impande z'isi zitandukanye aho irijwi ryacu ribasha kugera mukurikiye ikinyamakuru Evangeliser Le Monde TV, ikinyamakuru cya Gikristo kigenda kibagezaho amakuru atandukanye yiyobokamana. Kuri mikrofone rero cyangwa se kuri kamera hano muri kumwe na BKM, iryo jwi mwumva ni rya BKM. Tugenda rero kuri Evangeliser Le Monde TV tubakiriraho gahunda zitandukanye zo kubaka ubugingo bwanyu, aho tugenda tubatumirira n'abantu benshi bagiye batandukanye. Uyu munsi noneho turi kumwe n'umuvugabutumwa, umukozi w'Imana ubwiriza ubutumwa bwiza kandi bw'ukuri twazanye kugira ngo agaburire imitima yanyu. Rero mwatangira mutwibwira. Murakoze. Kuri mikoro aho tuvugana muri kuvugana na Evangelist Kwizera Jean Pierre. Kwizera Jean Pierre. Nkaba ndi umugabo ndubatse, mfite umugore n'umwana umwe. Dukorera umurimo w'Imana muri ADPR mudugudu wa Nyagatovu, paruwasi Nyakwaso. Imana iduhana umugisha. Imana igumugisha cyane Kwizera. Natwe turakwakiriye kuri Evangeliser Le Monde TV kugira ngo ubwire abantu b'Imana iki Imana kize ku mutima wawe uyu mugoroba, nubwo kuri bamwe kandi ari igitondo kuko isi ihora izenguruka. Ubu nubwo uyu munsi ari umugoroba iwacu, tubibutse ko ikinyamakuru Evangeliser Le Monde TV gikorera Strasbourg mu Bufaransa, tukagira n'ishami ryacyo hano mu Rwanda i Kigali. Rero Kwizera utuzaniye butumwa ki kuri Evangeliser Le Monde TV? Uyu munsi rero hari ibyo Uwiteka yashyize ku mutima, mu by'ukuri hari ibyatetswe. Yego. Byateguwe kandi neza. Yego. Uyu munsi tugiye kuganira ku ijambo rivuga ngo ibyiringiro bifite ubugingo. Amen. Ubundi bugingo ni iki? Nangiye gufashwa. Imana yacu nishimwe. Karibu rero tugahaye umwanya ubwira abantu b'Imana iki kuri ku mutima. Reka tubanze dushime Imana, dusenge. Mana yacu turagushimye, turaguhimbaje mu izina rya Yesu Kristo. Uyu mwanya turasenze kugira ngo imbaraga z'Umwuka Wera zibane natwe, kandi buri umwe wese uzumva ubu butumwa unyemerere imitima y'ubwoko bwawe ihemburwe n'ijambo ryawe. Urakoze, turanije buri imbaraga zose z'umwijima, dutesha agaciro gukora kose kw'abadayimoni mu izina rya Yesu Kristo. Ngwino uganze kandi utegeke imitima yacu ibohokera imbere yawe mu izina rya Yesu. Amen. Imana iduhana umugisha kandi Imana itugirire neza. Tugiye kuganira nk'uko nabivuze ku ijambo rivuga ngo ibyiringiro bifite ubugingo. Imana yacu nishimwe. Amen. Reka dusome twihuse, reka dusome ijambo ry'Imana dusanga mu rwandiko Paulo yandikiye Abaroma, ibice 5 ku murongo wa 3. Reka dusome mu izina rya Yesu. Ariko si ibyo byonyine, ahubwo twishimira no mu makuba yacu, kuko tuzi yuko amakuba atera kwihangana, kandi kwihangana gutera kunesha ibitugerageza, uko kunesha gutera ibyiringiro. Bene ibyo byiringiro ntibikoze isoni, kuko urukundo rw'Imana rwasabye mu mitima yacu kubw'Umwuka Wera twahawe. Imana yacu nishimwe. Amen. Nifasha ni dusome n'iri jambo riri muri Yobu ibice 19 ku murongo wa 25. Haranditswe ngo, ariko nge ubwanjye nzi yuko umucunguzi wanjye ariho, kandi ko amaherezo azahagarara mu isi, kandi uruhu rwanjye nirumara kubora nzareba Imana mfite umubiri. Yego. Nzayireba ubwanjye. Amen. Amaso yanjye azayitegereza sayundi. Mestaya binivone kide tarimo. Mana yacu nishimwe. Nuko umutima wanjye umarwa n'urukumbuzi. Haleluya. Amen. Imana yacu ihabwa icyubahiro kandi Imana yacu ishimwe cyane. Ndagira ngo tuganire kuri aya magambo, tuganire ku ijambo ry'Imana rivuga ngo ibyiringiro bifite ubugingo. Muririmbyi yararirimbye aravuga ngo iby'Imana ikora biradutangaza, ngo nta n'uwamenya uko biri. Imana yacu nishimwe. Arangira aravuga ngo mu rugendo ntabwo nabimenya byose, ngo ariko nzi yuko
nzabimenya. Haleluya. Amen. Ageze ku gitero cya nyuma nicyo ngira ngo nifashishe, aravuga ngo ubu ntegereje kandi nihanganye kuzasobanukirwa byose. Imana yacu nishimye. Asoza avuga ngo mfite ibyiringiro bifite ubugingo. Imana ishimwe. Mfite ibyiringiro bifite ubugingo, mfite umugabane mu ijuru. Bikemo ndafashe. Imana yacu nishimwe cyane. Amen. Ndashaka kwivugira ku ijambo ibyiringiro bifite ubugingo. Byari mu gihe gikomeye cyitotezwa ry'abakristo. Arangije avuga amagambo akomeye. Paulo yitegereza abaroma, abandikira uru rwandiko kuko yabonaga ko hari ibyo bazahura nabyo. Imana ishimwe. Hari ibyo bazahura nabyo. Arangije avuga amagambo akomeye ahugura abaroma, aravuga ngo si ibyo byonyine. Imana ishimwe. Ntabwo ari uko dufite abagore beza, ntabwo ari uko tuba mu ma etaje n'ibindi. Imana ishimwe. Aravuga ngo ntabwo ari ibyo byonyine dukwiye guhora twishima. Murabizi neza bakunzi bakristo bene data, abantu benshi iyo tubona tuguwe neza, twariye, twanyoye, twambaye neza, bamwe ntituri mu bukode, nuko tuba twumva twishimye. Ariko Paulo kuko yari mu mwuka w'Imana, areba kure, abona ko abaroma hari ibindi bazahura nabyo bishobora kubatera kugajuka cyangwa se gucika intege cyangwa se gusubira inyuma bagatakaza ibyiringiro. Yego. Nibwo yababwiye amagambo, arababwira ngo ariko bakundwa, ariko si ibyo byonyine. Ntabwo dukwiye kwishima kubera ko hari amahoro, kubera ko ibintu byose bimeze neza. Ntabwo umukristo ntabwo ufite ibi byiringiro mu mutima we, ntabwo ahindurwa n'ibihe. Oya. Imana ishimwe. Ntabwo ahindurwa n'ibihe, ntabwo ahindurwa n'ibije, ahubwo ahora ari umukristo. Muririmbyi avuga ngo ngende umukristo, nzahora ndiwe mu bintu byose ngeze ku gupfa. Ntabwo aya magambo avugwa na buri umwe wese, ahubwo avugwa n'ufite ibi byiringiro mu mutima we. Imana yacu nishimwe cyane. Ababwira amagambo akomeye, aravuga ngo bakundwa, si ibyo byonyine, ahubwo twishimira no mu makuba yacu. Mu makuba tuba duseka. Twishimira no mu makuba yacu. Biragoye iyo dusubiye, iyo Paulo navuga ngo iyo turi wacu mu mubiri, iyo turi mu mubiri biragoye kwiyumvisha, biragoye no kumvisha abantu uburyo ki wishima no mu makuba. Muririmbyi w'125 mu ndirimbo z'agakiza zo gushimisha yararirimbye, aravuga ngo ubwo umwami Yesu ankunda, ubwo umwami Yesu ankunda ndamahoro. Oya, ntabwo ari uko kuri konte huzuye amafaranga, ntabwo ari uko mfite umugore mwiza, abana beza, ntabwo ari uko kuri oya, ntabwo ari uko mfite akazi keza. Ubwo umwami Yesu ankunda ndamahoro. Aba iki cyonyine, ubwo umwami Yesu ankunda ndamahoro. Rero uyu mukristo uzi neza, ufitanye relationship, ufitanye ubusabane n'Imana, agira ibi byiringiro niyo no mu bigoye no mu bikomeye, akomeza guhamya ko Kristo ari umwami. Arababwira ngo ariko si ibyo byonyine, ahubwo twishimira no mu makuba yacu, ngo kuko tuzi yuko amakuba atera kwihangana. Iyo mumaze rero gushima Imana no muri ayo makuba, bigutera kwihangana mu mutima wawe, ukagira kwihangana, mu yandi magambo ukikomeza. Haleluya. Ukikomeza. Aravuga ngo kandi yuko amakuba atera kwihangana, ngo kandi kwihangana gutera kunesha ibitugerageza. Ndagira ngo wowe ukurikiranye ubu butumwa, ndagira ngo nongere nkubwire ngo gira kwihangana. Abantu benshi tujya tunanirwa, tugacika intege, ariko ndagira ngo ugire kwihangana nkuko Paulo yabivuze abibwira abaroma. Yarahumekeyemo n'umwuka w'Imana. Si Paulo abona umwuka w'Imana wari umuvugiyemo. Aravuga ngo amakuba atera kwihangana. Umva, aravuga ngo kandi uko kwihangana gutera kunesha
Imana tugire neza. Uko kwihangana gutera kunesha ibitugerageza. Iyo wamaze kwakira imbaraga zo kwihangana bigutera kunesha. Iyo wamaze kwakira imbaraga zo kwihanganira ubukode bigutera kunesha ukagira ibyiringiro ko uzajya mu yawe. Iyo wamaze guhabwa imbaraga zo kwihanganira ibikugerageza, umuntu ageragezwa mu buryo butandukanye. Imana tugire neza. Ntabwo nzi biri kukugerageza wowe uyu munsi, sinzi biri kukugerageza wowe ubwawe, ariko ndagira ngo nkubwire ngo gira kwihangana. Imana yacu nishimwe. Gira kwihangana mu mutima wawe, kuko kwihangana twamaze kumenya ko uko kwihangana gutera kunesha ibitugerageza. Haleluya. Imana yacu nihabwe icyubahiro. Imana yacu ishimwe cyane. Avuga amagambo akomeye ngo bene ibyo byiringiro. Ndafashijwe. Bene ibyo byiringiro ngo ntibikoze isoni ngo kubw'urukundo rw'Imana. Haleluya. Ntabwo ibyo byiringiro bikoze isoni kubw'urukundo rw'Imana ngo rwasabye mu mitima yacu kubw'umwuka wera twahawe. Imana ishimwe. Ndagira ngo mubwire wowe wari ucitse intege, wowe wari unaniwe, wowe wari usubiye inyuma, wowe wumva ngo ugiye kubivamo, ndagira ngo wihangane. Haleluya. Ndagira ngo wihangane, ntucike intege, ntusubire inyuma. Oya, ihangane, kandi ko kwihangana gutera kunesha. Iyo kunesha kwabonetse, haleluya, bigutera kugira ibyiringiro. Imana yacu ishimwe kandi Imana yacu ihabwe icyubahiro. Avuga amagambo akomeye ahangaha muri Yobu twasomye. Iyo bavuga amagambo akomeye, nawe uyu ni umugabo nasomye ijambo ry'Imana nsanga uyu mugabo yari afite ibyiringiro bifite ubugingo. Ndavuga ku ijambo ibyiringiro bifite ubugingo. Ndagira ngo nkumenyeshe ngo ibyiringiro bifite ubugingo ntibipfa. Haleluya. Ibyiringiro bifite ubugingo ntago bashobora kubikwiba. Ibyiringiro bifite ubugingo ntago bishobora gutaka. Ndagira ngo wongere ugire ibyiringiro bifite ubugingo mu mutima wawe, uhabwe imbaraga zo guhamya no mu bikomeye. Yobu yari afite ibi byiringiro bifite ubugingo muri we. Arangije avuga amagambo akomeye nkuko twabisomye mu ijambo ry'Imana ibice bya 19 ku murongo wa 25. Aravuze ngo ariko njye ubwanjye, uyu ni Yobu wivuga, ariko njye ubwanjye nzi yuko umucunguzi wanjye ariho, kandi amaherezo azahagarara mu isi. Ngo kandi uruhu rwanjye nirumara kubora nzareba Imana mfite umubiri, nzayireba ubwanjye, amaso yanjye azayitegereza Sayuni. Ngo nuko umutima wanjye umarwa n'urukumbuzi. Aya magambo Yobu yavugaga afite ibi byiringiro. Mu by'ukuri iyo dusomye izi nkuru, abenshi mu nkurikiranye izi nkuru mwarazisomye cyangwa se mwarazisomewe, ariko iyo twumva inkuru z'uyu mugabo Yobu, twumva uburyo yababajwe, twumva uburyo yaciye mu bikomeye, ariko akomeza guhamya. Iyo dusubiye inyuma mu gice cya 3, ngire ngo niho havuga uburyo ngo umunsi umwe ngo abana b'Imana bari bateranye. Ndagira ngo mva aha, bari bateranye ngo ariko ngo na Satani abazamo. Nkomaze Imana iramubaza ngo mbese Satani wowe ujute uvuye? Haraba ngo mvuye mu isi kuyizereramo. Ngarangije Imana iramubaza ngo none se Yobu we, ndagira ngo mva aha, witegereze umukiranutsi wanjye Yobu, uburyo akiranuka, uburyo nkunda, uburyo anyubaha, uburyo akunda abantu. Maze Satani nawe ngo arasubiza ati ariko se arabuzwa n'iki kukubaha ko wamuhaye byose? Arabuzwa n'iki kugukunda? Arabuzwa n'iki kugukorera ko wamuhaye byose? Imana iramubwira ngo Satani we, ntabwo Yobu kunyubaha kwe. Ndagira ngo mubwire wowe mu Kristo, mukozi w'Imana,
mwene data nawe utarakizwa ariko ugomba gukizwa. Imana itugirire neza. Ndagira ngo nkubwire aya magambo. Yobu Imana yagiye kumwirata adahari, atanabizi. Iyo nama yari yabereye mu ijuru, Yobu ntiyarayizi. Uburyo Imana yagiye kumwirata, sinzi kumutaka cyangwa se kumwirata, Yobu nta message yakiriye abwirwa ko hari agiye kuratwa, agiye kuvugwa neza. Oya, ntabyo yarazi. Satani aravuga ngo arabuzwa n'iki? Wamuhaye abana beza, wamuhaye amacyo, wamuhaye imikumbi, wamuhaye ubukire, wamugiriye neza. Ndagira ngo nongere nkumenyeshe ko ntabwo ukwiriye kubaha Imana bitewe n'ibyo biva mu byo utunze. Kubaha Imana uyubaha ntabwo bikwiye kuva mu byo utunze cyangwa mu kumeze. Oya, ntabwo bikwiye kuva mu byo ubona imbere yawe. Oya, ukwiye kubaha Imana no mu bikomeye. Ukwiye kubaha Imana mu byo ucamo byose, wowe n'umutima wawe ukubaha Imana. Waba ufite, waba udafite, waba utunze, waba udatunze, ukubaha Imana. Imana yacu ni ishimwe cyane. Imana iravuga ngo Yobu ntabwo anyubaha kubera biriya, ntabwo anyubaha kubw'ibyo afite, ntabwo anyubaha kubw'ibyo namuhaye. Abantu benshi tujya dukunda, bajya kunda gushima Imana bitewe n'ibyo bafite, bitewe. Ariko ndagira ngo mubwiye ngo no mu bikomeye ukwiye gushima Imana. Imana itugirire neza. Imana yacu ni ishimwe. Ngo maze ngo Imana iravuga ngo ngaho noneho genda, ibyo byose ndabiguhaye, ariko ubugingo bwe ntubukoreho. Ndagira ngo twihute. Ngo maze Satani aragenda, hajya mu bana, hajya mu mikumbi, ibintu byose sindi bivuga cyane bimushiraho. Ngo nawe ubwe umubiri we uratonyagurika. Ariko Yobu akomeza kubaha Imana. Yobu akomeza guhamya Imana. Arangije rimwe ngo umugore waramubwira ati ariko wundi ko mbona uriho utariho, wayitutse ukipfira, wayitutse ugapfa. Niba hari wenda kwiri buze kurakara ikakwica. Bibutse iyo twigiye imbere gato mu bice 23 hari amagambo Yobu yavuze abitewe n'agahinda yari afite. Arabangwerega yaba nari nyiruzi, yaba nari nyibonye, hari ibintu nayibaza. Imana ishimwe. Ndagira ngo nkubwire ngo iki gihe tuzakigarukaho. Ntabwo Imana ishimwe kuba utabona Imana, Imana ishimwe kuba utayibonye uko wumva ubishaka, ntabwo bisobanuye ko itariho. Yavuze amagambo akomeye, arabanti yawe nari nyiruzi, akanwa kanjye nakuzuzamo amagambo yo kwiburanira. Hati kandi ndabizi ati mbese yankangaza uburakari bwayo. Arabangoya, harabati oya yangirira imbabazi. Ageze hepfo arabaterega, negera imbere nkayibura, nasubira inyuma nabwo nkayibura. Ngo mu kuboko kw'ibumoso aho nzahagaruka, ngayikorera isanzwe ikorera, ngo naho sinyiharuza aho uzahagaruka. Imana itugire neza. Ariko agera hepfo, ndi kuvuga kuri ibi byiringiro, agera hepfo ku murongo wa 10 kw'icyo cya 23 ku murongo wa 10 avuga amagambo akomeye. Aravuga ngo aravuga ngo Imana itugire neza. Arango izi nzira nyuruma, ariko izi nzira nyuruma nubwo nayibonye, izi nzira ndimo kunyuramo. Arabango nimara kungerageza nzavamo mwizahabu nziza yatunganira. Nagira ngo mbabwire ngo uhereye ku gice cya mbere kugera hafi mu bice 70 Yobu yarivuganaga. Imana yari itaravugana nawe, ariko yaragifite ibyiringiro bifite ubugingo. Byiringiro bidapfa, byiringiro bitabora, byiringiro bitamburwa nuko udafite akazi, ibyiringiro bitakuvamo nuko udafite umuryango, ibyiringiro bitakuvamo nuko uri imfubyi. Oya, kwiye kugira ibyiringiro bifite ubugingo mu mutima wawe. Iyo bavuga amagambo akomeye, aha twasomye arabango nzi ku mucunguzi wanjye ariho, nubwo ndimo ca muri ibi, ariko nzi ku mucunguzi wanjye ariho. Aho hari abo yari masubiza bamubaza, haraho kandi amaherezo azahagarara mwiza. Abata ariko se wa mugabo uzamureba, aravata ngewe nzamureba, nzareba Imana yanjye. Ati nyamara ushobora kuba wanavangiye, nubwo Bibiri itabivugaho byose, ariko ndatekereza hari amagambo bamubazaga
mu by'ukuri koko kandi nawe hari aho ugera hari n'ibyo winjiramo hari n'aho uburi mu by'ukuri koko uzatabarwa n'Imana uracyayifitiye icyizere ngaho mbwira ubuzima urimo muri ubwo bupfubyi muri uko gupfundikanya nabwo byanga uracyayifitiye icyizere Yobu ngo agira guhamya aravuga ngo nzi ko umucunguzi wanjye ariho umucunguzi wanjye ariho ngo kandi amaherezo nzamubona arangwa azahagarara mu isi ngo amaso yanjye azamureba ageze hepfo abona ko batabyumvise neza aravuga ngo ngewe ubwanjye amaso yanjye ubwanjye niyo azamureba aravuga ngo saa yundi ageze hepfo aravuga ngo maze umutima wanjye umarwa n'urukumbuzi. Amen, amen. Imana ishimwe. Iryo ni ryo jambo nari nkuzaniye uyu munsi wa none. Nagira ngo ugire ibyiringiro bifite ubugingo muri wowe. Pawulo avuga ngo si ibyo byonyine, si ibyo byonyine dukwiye kwishimira, ahubwo dukwiye kwishima no mu makuba yacu. Yego, tukaririmba tugakomeza kuvuga Imana, tugakomeza guhamya Imana no mu makuba yacu no mu bikomeye. Imana yacu nishimwe. Ariko kuko tuzi amakuba atera kwihangana. Haleluya. Atera kwihangana. Ngo kandi ngo kwihangana gutera kunesha. Ngo kunesha nako gutera kugira ibyo byiringiro. Haleluya. Ngo bene ibyo byiringiro udakura mu mafaranga udahabwa n'aba. Bene ibyo byiringiro duhabwa n'Uwiteka Imana yacu. Bene ibyo byiringiro ngo ntibikoze isoni kubw'urukundo rw'Imana rwasabye mu mitima yacu, kubw'umwuka wera twahawe. Tugiye gusenga Imana. Wari ucitse intege, wari unaniwe, wari usubiye inyuma bitewe n'ibyo irimo gucamo, ndagira ngo uyu munsi wa none wongere ugira ibyiringiro. Tumaze kubona ko ijambo ry'Imana ritubwira ngo ntago dukwiye kwishimira mu byiza gusa. Mani tugire neza. Ntago dukwiye kwishimira mu byiza gusa, no mu makuba dukwiye gushima Imana. Tugiye gusenga Imana. Bakunzi bacu ba Kristo bene data, mukurikirana ijambo ry'Imana, ndabizi neza imitima yacu nahandi yahembukira, nahandi yahembukira. Amahoro udahabwa n'amafaranga, uyahabwa n'Uwiteka. Kristo wenyine ni utanga amahoro. Reka ngana ku musozo mbararikire gukomeza gukurikirana inyigisho zacu. Mu cyumweru gitaha ndashaka ko tuzaganira ku ijambo riva ku muhamagaro. Umuhamagaro. Ndashaka kugira ngo tubyinjiremo neza, tumenye umuhamagaro ni iki. Yego. Tumenye mbese hari abantu bahamagawe n'Imana. Ese birashoboka ko umuntu yakwihamagara? Mani tugire neza. Yanakwiyitaba se. Urumva ni ikibazo. Mbonye inyigisho tugomba kuyitegura n'ibyo uri kwerekeza ku musozo. Ivuga ku muhamagaro. Cyane tuzayishyira mu ma episode atandukanye udukorera icyo cyigisho, kuko rwose abantu bahamagawe n'Imana nabihamagaye. Abantu bahamagawe n'Imana nabihamagaye. Mani tugire nanjye nkumbuza. Rero bakunzi bacu, ndabararikira cyane kuzakurikirana inyigisho zacu. Reka dusenge nsabira wowe kandi byiringiro bifite ubugingo. Twese muri rusange nukuri ibi byiringiro bifite ubugingo turabikeneye mu mitima yacu, kuko ibi byiringiro bifite ubugingo ni nabyo bidutera kunesha, ni nabyo bidutera guhamya, ni nabyo bidutera gukomeza kuba abakristo. Imana tugirire neza, Imana duhana umugisha. Reka dusenge Imana. Data mu izina rya Yesu Kristo, Imana ikomeye, topasti elebo staya binivone kide shayirimo. Mana ndasenze mu izina rya Yesu Kristo kugira ngo umuntu wese ukurikiranye iki cyigisho,
umuhe kugira ibyiringiro bifite ubugingo muri we, ibyiringiro bidapfa. Wongera uvomerera imitima y'ubwoko bwawe, barinde gukamuka, barinde gucika intege, barinde gusubira inyuma, ahubwo ibi byiringiro bifite ubugingo bikomeze kuba mu mitima yacu twese. Urakoze Mana, icyubahiro n'ikibi cyawe mu izina rya Yesu Kristo. Buri umwe wese reka hemburwe n'ijambo ryawe, kandi ugirire neza buri muntu wese, ukomeze wagure irivuga butumwa mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Mfite ibyiringiro bifite ubugingo, mfite umugabane mw'ijuru. Mfite ibyiringiro bifite ubugingo, mfite umugabane mw'ijuru. Haleluya. Imana yacu Ibyiringiro bifite iki? bifite Mu ubugingo. by'ukuri turagushimiye cyane kwemera ikaze yacu kuri Evangelist Monde TV. Ni ukubaka abandi natwe twiyubaka twese. Imana igumugisha cyane rero Evangeliste Kwizera, turakwishimiye kandi ubu twagukinguriye n'umuryango kuri Evangelist Monde TV. Nkuko umaze kubivuga numvaga wakomeza ati tuzavuga ku muhamagaro. Yego. Iyo ni inyigisho abantu benshi bakeneye kwitiranya imihamagaro bijya biba mu bantu benshi cyane. Nahamagariwe iki? Umuntu n'abantu bafite imihamagaro ariko batazi ko bari bahamagariwe gukora ikintu runaka. Namoka ngaho imihamagaro ibaho. Ese Imana ihamagara nde, imuhamagara ute? Ihamagaritse Sibyo? Ese nta bantu bihamagaye aho bazi ko bahamagaye n'Imana kandi atariyo yabahamagaye. Aho niho nshaka ko twinjira noneho neza, bizanatuma abantu benshi basobanukirwa. Yego. Erega kuba mu bintu utazi ni ikibazo. Ubundi dukwiye kwirinda kubaho mu buzima bwo kwemera, ubwo tukitoza kuba mu buzima bwo kwiga. Yego. Nibyo bifite umumaro. Imana igumugisha cyane. Bakunzi ba Evangelist Monde TV rero turabashimiye mwese mwari mukurikiye inyigisho ya Kwizera Evangeliste. Reka tubararike mu cyumweru gitaha aho tuzatangira kwigisha inyigisho ivuga ku muhamagaro. Mugira amahoro, turabakunda. Imana ibumugisha kandi Imana ihumugisha cameraman Israel. Mugira umugisha w'Imana.